wangiriye neza ntawe urabibona rwose n'abandi barabibona kabisa waranyubakiye uranyubakira nari ntuye mu Nyakatsi imvura ikanyagira ndi mu Gikuku Yebana none navuye mu Gikuku naje mu mujyi umuhanda Kagari karanyegereye ndatuje nyine none ejo bundi rero nyakubahwa perezida wa repubulika ndi n'umupfakazi wana mfite abana 6 yo isoko irasendereye dusanganirwa n'umuki wacu Nyamasheke ku gicumbi cy'izingiro ry'ibyiza dore isoko isobetse imisango umva rudasumbwa uri isoko isobetse imisango reka shimira na PF yakuduhaye nk'umukandida ukadutetura dutanye twaratewe tutitaweho nk'imitagara Nyamasheke sawa uba basuri nishaba mahanga ashima urwacu wari urabona umukecuru n'umusaza bajanjagura amashuri faranga ariho ne kuri konte gundi ubone njye ndamutse icicura ubujiji our president no fear before our country because everything it's all right. nyakubahwa perezida wa repubulika muraho mumumpera amashyi n'impundu nari naramubuze none ndamubonye muraho nyakubahwa ngewe nitwa Mukankusi Rusiya ntuye mu Kagari ka Miko mu mudugudu wa Bori mu murenge wa Karengera ariko ubu ni Nyamasheke kubera turi hano wangiriye neza ntawe urabibona rwose n'abandi barabibona kabisa waranyubakiye uranyubakira nari ntuye mu Nyakatsi imvura ikanyagira ndi mu Gikuku Yebana none navuye mu Gikuku naje mu mujyi umuhanda Kagari karanyegereye ndatuje nyine none ejo bundi rero nyakubahwa perezida wa repubulika ndi n'umupfakazi wana mfite abana 6 mfite abana 6 rero ejo bundi ugira gutya ati nyakubahwa perezida wa repubulika arambwira ati mwana wanjye nguhaye inka sakamira abana ejo bundi njya kubona mbone kubisi inyana n'umuzi yo ndakamira abana amata abana bwakeshwi yaragiye abaturage bahari nabo ndabakamira nyakubahwa perezida wa repubulika bakumpera amashyi n'impundu warakoze cyane rwose Imana izaguha umugisha naho ngarukirije nyakubahwa perezida wa repubulika ugende neza ntihagire umwanzi ukureba mu ntu Kagame urasobanutse kandi urashoboye tituzagutererana imbere murakoze cyane reka twihuse n'ubundi dusabe ndayisenga Jean Marie Vianney nawe abaturage b'akarere ka Nyamasheke bahaye umuvugo mu ijwi ryabo ngo awuture nyakubahwa perezida wa repubulika. yo isoko irasendereye dusanganirwa n'umuki wacu Nyamasheke ku gicumbi cy'izingiro ry'ibyiza dore isoko isobetse imisango umva rudasumbwa uri isoko isobetse imisango reka shimira na PF yakuduhaye nk'umukandida ukadutetura dutanye twaratewe tutitaweho nk'imitagara Nyamasheke sawa dore mbere umugore ntiyagiraga ijambo ariko ubu mbere yagiraga ngo asomye umusa agasunikwa agasubizwa hasi ahagaze ngo icara hasi upfukame dore nta mugore wo kunywa ahagaze ntajya n'inyama y'ihene yiriyamera ubwanwa yari amaco y'inda nta bitugu bitaberwa n'ikoti uragera mu biro ugasanganirwa na banyampinga ngabo mu muhanda barazishofera bumvisha abasheri babakanyenga iyo wagera mu biro bakaguha ituze Nyamasheke we urasobanutse Nyamasheke ibyawe mbihere hehe
Jean Baptiste umbera umugabo hirya no hino hunziza z'ababyeyi ibitaro bya Bushengera akataraboneka kibogorizwa n'amahanga yo iwacu kubaho neza tubikesha ubuzima bwiza muzehe yatuberejesha ubuzima bwacu buzira umuze kwisungana twivuza ari ibyaca abanyarwanda bitatu ku mwaka ukivuriza aho ushaka wabona umukecuru n'umusaza bakamagira ukagira ngo nabatoya muri fiançailles uba amashuri nisha amahanga ashima urwacu wari urabona umukecuru n'umusaza bajanjagura amashuri faranga ariho ne kuri konte gundi ubona ingero ndamutse icicura ubujiji our president no fear before our country because everything it's all right nguyu rudasumbwa ararutenga amaje noneho kwigana itahira nyumbani cyara se ngo wige byarebaga mwene boss naho mwene ngofera kumva kwigara amateka uburezi kuri twese ari ibyaca abanyarwanda dufite kaminuza ya Kibogora Polytechnique abakecuru n'abasaza bajanjagura amashuri ubwo u Rwanda rukaba indatwa mu bihugu bifite iritizaminuje z'abasaza ngaho reba kuvugura urutoki n'iby'abanyarwanda isina yafiya yampaye ifaranga ndifiyeri giri nka munyarwanda ndebera imporogoma ntago nyibagiwe tubura yabaye ubukombe iwacu ntakiza wankuye mu matanitsa muri tsinzi mbonye u Rwanda rubaye paradiso nta cyizere nari mfite cyazaza hanjye maze userukanye ubukungu ndakungahara ihaho rya buri munsi ndigira stop amahanga huruzwa ari cyaduteye ihoho ahageze acinganda haho umuti wacu Nyamasheke shinjagira na kaburembo mbonye nkanyerera mu byiza yo izingiro ry'ubukungu gana shangi ku bwa Rishari kanti Nyarukira Kagano urebe ibigabiro by'umwami Rwabugiri reba kwicara rishashagirana ubushoramari ndebera byabirwa akarwa kakirehe n'akarwa k'abakobwa Nyamasheke uraryoshye ngwino urebe parike ya Nyungwe kanapoa ikiraro cyo mu kirere uhagarara ukarora u Rwanda rwose uratse Nyamasheke na Nyarugenge niho ubona hoteli y'inyenyeri 5 gusa Nyamasheke uraryoshye mbonye Rwagasaba ari isangano ry'ibyiza gusa Banyarwanda ni muze dushishoze twima abatwa badufata ku maso ngo bahagaritse igitonyanga mu nyanja kandi badupfunyikiraga amazi wasanga bataramenye ko Abanyarwanda twamenye kwakimona kazi imvura ise bityo tugihitiramo agaciro development umurage w'ubukungu ibuka rudasumbwa ku rugamba wasaritse umwanzi ntiwasagura umuzimiza arimo rwanizimira arazima azimana n'amazimwe yuzuye amacakubira acikurwa Gasabo maze nawe ukikura uhereye kuri zeru ubwo gacaca twicara iwacu ducoca amacenga amatika amagambo n'amacakubiri aramunze umuryango nyarwanda ibibazo biramyiko bikemukira ku mirenge nawe ukimara cyumwera diridimba honda ibirenge atayikikumweto n'iterambere dore ko mbere imihanda yiberaga mu mahanga ariko ubu genda Rwanda ibereye abagutuye ushaka kumenya isaba ry'ishimwe azaze mu Rwanda tumusomye ku mutsama yitsamura itsinda atsindagira imiyoborere myiza nadandabirana azagwa ku bitugu bya Kagame ni umugongo mugari uhetse Abanyarwandaga umusizi w'urwagihanga rwuje amata n'inka zidatekanagira ati Kagame Paul ntukabura amata dore ni wowe bumbatiye amahoro ubumwe n'iterambere ijaba ryawe ari Amashi nyabune amashi menshi uwo ni umuvugo abaturage b'akarere ka Nyamasheke bahaye uriya musore Ndayisenga kugira ngo awuture nyakubahwa Perezida wa Repubulika barakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'ubundi nkuko mwari mubyifuje ko mukeneye kuganira n'abaturage b'akarere ka Nyamasheke nabo barabyiteguye hari 5 bari imbere mubitwemereye batambuka mukaganira murakoze cyane abantu 5 bari imbere batambuka bakaganira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbere ya byose mbanje kubusuhuza muri aho mwese natwe hari ikibazo twagize kuva muri 2008 nitwa Nyiransabimana Tasiyana twagize ikibazo cyo kuva muri 2008 twagiye muri ikigo cy'amashuri cya Scolaire Bigutu ibiryo tujye muri bijumba n'amasho twikorera ku mutwe tubashyira abana bakarya ariko noneho tugeze mu gihe cyo kubishyuza banga kutwishyura none banza kutwishyura no turabaho tutese ubu turabigenza gute twajya bakatubwira ngo ni muzajye kurega n'igihe kiza kugera umuyobozi wari uhari
aragenda avaho avuyeho abasigaye tukahabishyuza bakanga kutwishyura ariko none igihe kiragira ati nimujye kurega twagiye mu kagari none reka nkwereke tubihine mu magambo abayobozi babigejejeho nabaye tugeze mu bunzi turabatsinda babategeka kutwishyura ariko ndavuga hano no muri aka karere uro muri aka karere turaba muri Rusizi ariko ikibazo kiri muri aka karere Nyakubahwa Perezida wa Repubulika turakizi wadufasha gukurikirana icyo kibazo kigakemuka yes turimo turagikurikirana n'ubundi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika twasanze mu iperereza twakoze hari umuyobozi w'ikigo cy'ishuri wayoboraga iyo groupe scolaire ya Bigutu Harerimana Alfred wari ufite imicungire mibi ku buryo ari we bafite bakoranaga mu buryo bwo kumugemurira mu izina rye ariko akifashisha ishuri baramugemuraga iwe ntabwo bagemuriraga ishuri batekeraga muri resitora ye ari umuyobozi w'ikigo agashaka kubyitiranya n'ishuri ku buryo rero twanamukurikiranye ho n'indi micungire mibi nabyo bijyanye tumujyana mu rukiko ubu tukaba twaramutsinze mushake ko yishyura abo bantu ubwo turimo turafatanya nabo kugira ngo dukomeze no mu rukiko mu bijyanye n'indishyi kuko mu byo yatsindiwe harimo n'amafaranga y'ababyeyi mubikurikiranire hafi murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika naho tukibaza tese atayishyuye agiye kugikemura ikibazo bagiye kukigukemurira rwose Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngewe mfite ikibazo nitwa Niyibizi Valesi ntuye mu mudugudu wa Makoko akagari ka Kiziho umurenge wa Nyakabuye nagize ikibazo mu ruganda rwa Gisakura Tikampanye nakomeretse turimo dusekura icyayi imashini iramfata imashini imaze kumfata ubwo ingenda njya mu ntuze mu bitaro banyeza mu Ibutare ni ikibazo cy'ubwishingizi hari ibyo indishyi ushaka baguha banyishyura kuko ngewe byagenze bite banze kugira icyo bakwishyura bigenda bite ubundi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nacyo kiri mu bibazo turi gukurikirana icya mbere twamufashije mu buryo bubiri wenda nahera ku kibazo yari afite dosiye turi gukurikirana muri RSSB ubiri ku muganga w'inzobere kugira ngo bagene ijanisha ry'ububabare yagize kugira ngo bimeze cyagomba kwishyurwa ariko niyo manuka yagize mu ruganda ku bufatanye n'uruganda baramuvuje kandi bamufasha kubona akazi yashobora gukora muri ubwo bumuga yaboneye muri urwo ruganda ku buryo n'ubwo ari wakora ndumva biri mu nzira rero ko numva biri mu nzira bagerageza kugufasha ihangane bagufashe ariko rero nyine ko mumufashe ibintu bijye biva mu nzira bishoboka bikorwe nitwa Mukanyemera Konsore nduye mu kagari ka Kinunga umudugudu wa Mukarange umurenge wa Nyabitekeri akarere ka Nyamasheke Nyakubahwa Perezida wa Repubulika sinje kubaza ahubwo nje gushima kuko watubereye igisubizo sinje no gusaba kubera ko watubereye byose Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wahaye umugore ijambo akaba ariyo mpamvu nanjye mpagaze aha ngaha mbashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wadutaruye dutatanye uduteturura twaratawe tutari twitaweho nk'imitagara tutari tuzwi nk'inzira yazimye uratuzamura tubinyamibwa mu nganzo y'iterambere nibakumbera amashyi impundu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika iwanjye habaga inzara ariko kubera gahunda ya girinka ya banki narayibonye nguramo firizone ubu ngubu nyibyaje inyana enye abana bariga amashuri kubera iyo nka ya girinka ya banki nanjye naremeyeho mugenzi wanjye umwe abana baranywa amata aratemba itoto Nyakubahwa Perezida wa Repubulika hehe n'izari wanjye abagoronome baratwegera ubu mpinga ibiro 2 n'igice by'ibishyimbo ku murongo nkoresheje ka gafumbire mvaruganda na ka kandi k'imborera kava kuri yanga nkeza ibiro 305 amashini impundu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ibyiza umaze kutugezaho ni byinshi
umutekano duteresemo uruta ubutunzi bwinshi cyane nyakubahwa perezida wa repubulika. Iyo turebye umuhanda Nyamasheke urayigenda ukabona kaburimbo dusigaye tunyerera kubera wowe nyakubahwa perezida wa repubulika. Ubumwe n'ubutabera mu banyarwanda watuzaniye ibisawa bisobetse isimbi muzabihorane nyakubahwa perezida wa repubulika. Mvuga iki ko ari byinshi gacaca twacoca amagambo. Iyo turebye ibihugu duhahirana ubushobozi ubushishozi ubuhanga buhangamura ibikombe mw'ayo mahanga muzabuhorana. Sinarangiza ntababwiye nyakubahwa perezida wa repubulika hari ikijya kimbabaza. Mbabazwa n'abantu bicara i Buraya bakavuga amagambo y'impuha babatesha umutwe kandi ari twebwe twitorera itegeko nshinga. Nabonye abadepite bakomoka muri Nyamasheke. Nyabone badepite mugende mutuvugurira itegeko nshinga murizane turitore tuzongere tumutore duteshe agaciro y'abantu. Maze abadusererezaga ikibyimba n'igishake kimeneke iyo abahanze ibahora iruhande. Murakoze. Twatishime Martin, turabashimiye nyakubahwa perezida wa repubulika kuduha ijambo. Njyewe mfite ikibazo ariko kamanze mvuga aho mvuka ni muri Nyabitekeri muri Kinunga akagari ka Rugarama, ariko nkaba nkorera ikibogora mu bitaro. Njye mfite ikibazo cyambabaje nashaka kubagezaho uko wabona kigejeje hose nta gisubizo cyanshimishije nabonye. Muri ejo bundi mu kwa 9 twagombaga kujya kwiga muri clinical medicine. Twari twamaze kwemererwa twakoze ibizami baradufata nk'abantu tugomba kwiga. Tugezeyo umunsi wo kwiga baraduhagaritse ngo ministre w'ubuzima yakuyeho ishuri. Mumwachi mumwihorere twumve ibyo avuga. Ngaho ceceka turaza kukumva itonde. Komeza. Noneho tugeze ku ishuri umunsi wo kwiga twaratanze dufite admission letter twaratanze school fees baratubwira ministre yahagaritse ishuri kandi twari twavuye no mu bigo dukora. Ishuri ri clinical medicine department clinical medicine muri Kashi. Okay, ubwo bishobora kuba ritari ryujuje ibyangombwa. Ryari ryujuje. Ni wowe subigenga. Session ya mbere yari irangiye. Bifite ababigenga babishinzwe nibo tuzabaza batubwire neza ikibazo cyariyo. Ntabwo buri wese ari we ushyiraho uko ibintu bikora. Hari ababishinzwe. Twarabajije ntabwo umunyeshuri ari ugena uko ishuri rikora. Hari abandi babishinzwe. Ikibazo cyawe cyari iki? Ikibazo cyanjye nuko twari twamaze kwishyira mu myanya tugiye kwiga dushaka ishuri baraduhagarika. Ubwo nuko bashakira ukundi mwakwiga. Twaba tugize umugisha. Ibyo rero nibyo tuzakurikirana ariko ntabwo bishyiraho ishuri ridakwiye kuba rikora ritujuje ibyangombwa. Turashaka ko mwiga ariko ibyo ntaho bihuriye tuzabashakira uko mwiga. Ikibazo abantu b'uburezi hari uri hano. Ikibazo reka wagira icyo kitubwiraho. Reka ibyo ari byo byose ugira icyo tubwira. Hari mikoro aho ngaho ntacyo. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Ikibazo cya clinical medicine ministry ya health yaje guhagarika mu by'ukuri ntabwo ari ishuri yahagaritse ahubwo ni uburyo bahabwaga inkunga mu buryo bakora planning y'abanyeshuri baba bakenewe n'abakozi bazakurikiraho. Ni muri urwo rwego rero ministry ya health ari yitanga ubwo bufasha
yasanze n'abari hanze bamaze kurangiza benshi badafite akazi, ihitamo ko yabihagaritse uburyo iyo nkunga yatangwaga, hanyuma bakabona kuzakira izindi kohorti zazakurikiraho. Naho ubundi ishuri ubwaryo nyirizina ntabwo ryafunzwe nyakubahwa perezida wa repubulika. Ariko ikibazo ko numva ukigera icya minisiteri y'ubuzima gusa, iy'uburezi barukwiye kuba mufatanya kuko n'iby'amashuri buri ruhande rufite icyo byuzuza. Nibyo nyakubahwa perezida wa repubulika mu kubihuza, ubundi minisitiri wa education na minisitiri y'ubuzima tureba uburyo abanyeshuri bashobora kujya mu cyiciro runaka. Minisiteri y'ubuzima rero yaje kudusaba yuko uburyo bwabo ngabo bajyaga bajya kwiga byaba bihagaze, kubera yuko hari na benshi ubu bari hanze batarimo kubona akazi. Nyakubahwa perezida wa repubulika, ntabwo byumvikanye, ntabwo numva byumvikana neza. Ishuri ryarahagaze gusa, ntabwo numva mwebwe uruhare rwanyu, minisiteri y'ubuzima na minisiteri y'uburezi, impamvu ibintu bibanza bihagarare ngo mugire muti. Ntabwo mbibona nk'iby'ubuzima gusa, ndabibona n'iby'uburezi nabyo mwari mukwiye kuba. Ntabwo numvise icyo mwabihagaritse ngo mubanze mugire mute, niba uko mubanza kugira mwagukoze bikarangira. Nyakubahwa perezida wa repubulika, icyo nabizeza cyo ni uko twicarana na minisiteri y'ubuzima tukabinoza, kandi bari bakabona igisubizo ndakuka. Ariko ubwo bimaze igihe kingana iki? Bagomba gutangira uyu mwaka mu kwezi kwa 9 nyakubahwa perezida wa repubulika. Umwaka ushize? Umwaka ushize nyakubahwa perezida wa repubulika. Ariko bimaze igihe kingana iki? Byarinze bigera icyo gihe abantu batazi icyo gukora, byagenze bite? Nyakubahwa perezida wa repubulika, icyabaye cyo nuko minisiteri y'ubuzima yasabye minisiteri y'uburezi yuko iyo gahunda y'abajya kwiga clinical psychology cyangwa clinical medicine mu by'ukuri gahunda yabyo yabihagaze. Ariko yabihagaze kubera iki? Impamvu yahagaze ubundi yatangiye ite? Nyakubahwa perezida wa repubulika, ni gahunda yatangiwe hagaragazwa yuko hakenewe abantu baba barize buriya bushobozi bwa clinical medicine. Icyaje kugaragara nyuma nuko abaje kujya muri iryo somo bafatanije na kaminuza n'amashuri makuru yandi yigenga baje kurangizamo ari benshi cyane, ariko minisiteri y'ubuzima igira ikibazo cyo kugenda ibaha akazi. Icyo yemeye cyo nuko uwashobora kwirihira yajya muri ubwo buryo akiga. Ntabwo numva ukuntu icyahagaze nyakubahwa perezida wa repubulika ni sponsorship cyangwa buruse yatangwaga na minisiteri y'ubuzima. Iyo buruse yatangwaga na minisiteri y'ubuzima, ubundi nibe byatangiriye iryo shuri? Niho byatangiriye, nibo babarihiraga nyakubahwa perezida wa repubulika. Hari kubarihirira, icyo mvuga ni ikindi. Bagiye kubarihirira mu ishuri ryashyizweho nande, rikurikije iki, rishaka iki? Ryashyizweho nyakubahwa perezida wa repubulika na minisiteri y'ubuzima ifatanyije na minisiteri y'uburezi, bagamije kubona abantu bazaba barazobereye muri iryo shami. Bigeze hagati nyakubahwa perezida wa repubulika. Imaze imyaka ingahe? Rigomba kuba ryaratangiye ibyo ari byo yose nyakubahwa perezida wa repubulika, bikaba hafi imyaka 10 iryo shuri ririho. Hanyuma musanga mwarigishije abantu benshi, minisiteri murafunga, murabihagarika. Nyakubahwa perezida wa repubulika, minisiteri y'ubuzima yaje kwandikira nyakubahwa minisitiri w'intebe isaba yuko iyo gahunda yabihagaze, kubera ko ubwabo batashobora kongera kubona amafaranga yo kubigisha, ariko isaba ko uwaba ashaka kwiga ku giti cye yirihira bidasaba inkunga ya leta, uwo nguwo ashobora kujyamo akiga. Ntabwo numva binyuze. Ni ibintu mugomba kuba mwarashyizeho uburyo bwa kenyege n'ubundi buryo.
bidafite gahunda bidafite ikini ariko ubu tuzabisubiramo basi ubwo twamwumva ariko hanyuma bariya bigaga se bataranarangiza mwabageneye iki nyakubahwa perezida wa repubulika abayigaga barimo gukomeza bakarangiza icyahagaze n'abashyashya bagombaga gutangiramo ariko mwumva ikibazo muba mwarateye ubwacyo icyo nabizeza nyakubahwa perezida wa repubulika ni uko tuzicara na minisiteri y'ubuzima ariko kuki bugira kera mwavuga kuba mwaricaye hashize bivuga igihe kizaza hari ikibazo kiriho muba mwarakitaranabaye tuzabisubiramo mwabihoreye murakoze ya excellence yes nitwa Ruzinda Radisirasi nkambuka mu murenge wa Kanjongo akagari ka Kagarama akagari ka Kibogora umurenge wa Kagarama hariya mu ntara akarere ka Nyamasheke mbo mfitanye ikibazo cyawe na sosiyete ya Kotarako NPD Kotarako ntabwo perezida wa repubulika niba mwibuka igihe mwaza gusoza icyunamo mu karere ka Nyamasheke mwaka wa 2005 Kotarako yaraje ya musambangira cukura ibitirahirika sinamenye n'irengero ryabyo bakora umuhanda kuva Buhinga kugera Nyamasheke rero baraharenze bagera ku mugezi wa Kigoya nuko noneho kuko nari ko uwo muhanda umeze nabi wari ibisoro nka bya bindi bajya bavuga bya Kimisagara noneho turangije gusoza icyunamo cyakwisamu njya kureba ko ntuye mu mudugudu hariya wa Cyangugu kuva nava ku kazi njya kureba nsanga bamucanga bacukuraga mu isambu yanjye bacukura bayicukuye noneho mbaza abaturage abo duturanye barambwira bati bacukuye hariya kugira ngo tunganye umuhanda nyakubahwa perezida wa repubulika azanyuramo aza gusoza icyunamo hariya mu karere ka Nyamasheke nta kibazo ndabyihorera ubwo ari ukutegura aho muzanyura kandi umuhanda wari mubi nta kibazo ndabyihorera nuko ntibyatinze Kotarako irongera ijya kunegosira kuri minisiteri y'ibikorwa remezo rongera hana amasezerano n'amakontara yabo ndayafite yuko bamuhaye gukora umuhanda Buhinga Nyamasheke nabwo yahakubye kabiri nabwo Buhinga Nyamasheke ariko batamuhaye ataza hazakura umucanga azawishakire nawe usanga mu sambu y'umuturage bazumvikana mwishyure uko abayobozi ba Kotarako rero agenda bafata imashini baragenda bacukura nyine kuko bari bahamenyereye ibiti barahirika ibiki byose ishyamba nari rifite ry'inturusu nyine nuko babajije baravuga ngo nakare ka Nyamasheke ikibazo rero bagucukuriye mu isambu tutumvikanye nta no kumbaza barangije ntibanakwishyura reka ntibanyishyuye na n'ubu ni nk'amafaranga ngahe bakugomba ubwo se sinumvikanye nabo baravuze ngo tumvikane umuyobozi w'akarere yandikiye diregiteri wa Kotarako zanjaje twumvikane tuye mu gaciro ahubwo ngeze ku biro bye harubizi waba ari hano umuvunyi arabizi reka bakuzanire hari mikoro hafi aho uranayizi rero iyo kare murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika icyo kibazo cyageze ku rwego rw'umuvunyi turagikurikirana twandikirana Kotarako kugira ngo imwishyure ariko ikavuga ko ari akarere kagomba kumwishyura dusuzuma amasezerano Kotarako yagiranye na Minefra dusanga mu masezerano Kotarako ari igomba kwishyura aho yacukuye kariyeri turongera turabandikira ntibasubiza
ruva mu cyumweru gitaha tuzahuza abo bireba bose hanyuma tukareba ko ikibazo cyarangira. Murakoze. Urazi amafaranga ni amafaranga nta mubare dufite. Bisaba kuvugana nabo bakagena agaciro k'ubutaka kaho bacukuye iyo kariyeri. Ariko kuki abantu bakarere batanabimukurikiraniye? Kuki akarere ko katabigezemo uruhare kugira ngo babikurikirane? Umuturage wanyu ararengana mukamureka akirwanaho ajyaho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika numvise ari imyaka ya kera ntabwo yiza kingezaho. Imyaka ya kera ni hano muri Nyamasheke nta kundi. Nibwo nacyumva ahangaha. Nawe nyine nk'umuturage akwiye kumva ko abantu ba mbere akwiye kubanza kugezaho ikibazo ari akarere. Muzehe bazakwishyura vuba kandi meya w'akarere icyo kibazo wacyumvise n'ubwo kiri ku mugenzuzi ufasha uriya muzehe ukimukurikiranira. Turamufasha murakoze nyakubahwa. Ko natwe turayigufasha. Numvise bana bishyizemo na perezida ko ubwo nanjye ndi muri urwo rubanza ngomba kubikurikirana. Mubikurikirane vuba bive mu nzira birangire. Ashaka kumva ko uriya muzehe yishyuwe vuba bidatinze. Turabikora Your Excellency. Murakoze kumpa ijambo. Nitwa Uzayisenga Esperance, ndi umunyeshuri ndarangije kwiga ariko mu by'ukuri urebye nawe n'umuganga uramuhotera mu bitaro. Meya nawe yakandenganuye yarandenganya akoresha inama abayobozi hariya kwa Rufose muri Nyarusatsi ngo uwo muganga kandi cyari penari ngo arekurwe. Baramufashe baramufunga amaramo kabiri ahita ataha. Iyo nama ndayivuga meya akayihakana. N'ejo nari ndi ku karere ndavuga ngo atanga ibitabo inama yakoreyemo Roseze z'ukwa karindwi ku wa mbere nimba yabizanye abibereke. Meya tubwire ikibazo ni iki. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo cy'umwana w'umukobwa ni ikibazo twakurikiranye ndetse dusaba polisi iragikurikirana ndetse bigera no muri parike. Ariko natwe nk'akarere tugikora iperereza kuko uwo bafitanye ikibazo yari umukozi wacu muri poste ya Gako mu murenge wa Kagano, kugira ngo tumenye ukuri kwabyo turagire n'ibyemezo dufata kubera yuko uko yavugaga ko bamufashe ku ngufu byakorewe muri poste de santé. Ku iperereza ryacu ariko na polisi na parike bakomeje ibyabo nuko twasangaga ko yari afitanye ubushuti bwihariye n'uwo muhungu mu gihe kirekire, ahubwo tugasanga uwo mukozi wacu wakoreye iryo kosa rikomeye ku rwego rw'akazi tugomba kumufatira ibyemezo kubyo twahise tumwirukana, hanyuma ibindi bikakomeza gukurikiranwa na polisi na pariki. Ariko twumva iperereza ryacu Your Excellency nuko twasanze bihagaze. Abapolisi babishinzwe n'abaye. RPC tubwire. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Koko iki kibazo twaracyakiye mu rwego rwo gukurikirana ibyaha kuko yari yahohotewe uyu mwana w'umukobwa. Dosiye irakorwa nkuko biteganywa n'amategeko, ishyikirizwa parike, iraburanishwa. Kugeza ubu ngubu umushinjacyaha kuko uwakoze icyaha yararekuwe. Ikigaragara nuko urukiko rwavuze yuko nta bimenyetso rwashingiraho rukomeza kumufunga. Ubu rero pariki yarajuriye, ndumva ubu ngubu biri ku rwego rw'urukiko rukuru rwa Rusizi. Nkumva rero ikibazo mu rwego rw'ubutabera kigikurikiranwa, tukaba twakomeza gufasha no kubwira uyu mukobwa ko akwiye kwihangana
kugira ngo ubutabera bukomeze gukora akazi kabwo. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Yes, ariko nimwe mudakwiye kubyihanganira ahubwo we kwihangana ubundi yagira atasatihangana, ariko ahubwo ikitangaza ni ukubona ukuntu abantu bihanganira abantu bahohotera abantu. Icyo nicyo gitangaza, nicyo kibazo. Nyakubahwa perezida wa repubulika, process y'ubutabera, parike, urukiko, nyakubahwa perezida wa repubulika baracyakurikirana. Nabo baba babyihanganira, ntumva ibyo ari byo. Ombudsman mwadufasha kujya iki kibazo cy'abantu biza kenshi, ni ibintu bizwi, ukuntu abantu babyihanganira nicyo kibazo kinini dufite. No mu nkiko no mu iperereza no mu bagashakisha ibimenyetso se birenze ko baba bahohoteye umuntu ni iki.